yaramubwiye ngo n'abamarayika b'Imana, Imana ibabonamwo amafuti. Yewe Yeremiya we, genda uvuga ayo magambo, uvuge ngo garuka wamusubira nyuma we. Abantu muzi neza ngo Imana yarabaciye. No, ntabwo urukundo rw'abantu urarushaka ukarubura ukagira ngo n'urw'Imana niruhari. Imana iragukunda, Imana irakuzirikana, ntiyitaye ku maboko yakurekuye. Aho bakurekuriye niho Imana yakuboneye, niho yagufatiye. Yacu yumva amagambo aturutse mu kanwa k'ababi ngo isohoze ibibi. Umuvumo ufata nde? Niba ufite impamvu yo gukiranirwa, niyo batakuvuma uvumwe n'imirimo wakoze. Ariko niba ukiranuka, niyo wavumwa na profete ku rwego rw'isi n'ikuzimu no mu kirere no mu ijuru, nta muntu uzavuga amagambo mabi ku mukiranutsi ngo asohore, kuko imibereho y'umukiranutsi iri mu biganza by'Imana, ntiri mu maboko ya marayika, ntiri mu maboko y'ibizima, ntiri mu maboko y'abera batashye, ntiri mu maboko y'umuhanuzi uwo ari we wese uri mu isi. Sa apotre, sa arikibishopu, si kidikoni, ntabwo ari umudiyakoni, si umwigisha, ntabwo ari ibimugenda mufata by'amateyito, si titre runaka. No, ubuzima bw'umukiranutsi Bibiliya iravuga ngo bene uwo abeshwaho no kwizera. Kwizera kwe kuri aho amaso y'abahanuzi atabona, kuko aba afite ubuturo mu Mana, acumbitse muri Kristo, atuye muri we, izina rye niho riba. Bakuvuga, bakureba, bakuvuma, ariko ntibisohora. Bazazirika ibyatsi by'ikanyarira, bizuma, bibore, bicike. Si wowe baziritse, nshuti y'umusaraba, mwene data, muvandimwe. Gukiranirwa nibyo biba impamvu yo kudasohora kw'isezerano, ariko Yesu ashimwe. Inshuti z'umusaraba, mugire amahoro ya Kristo Yesu. Ngewe ku bantu tutaziranye, amazina nani Seti niyo mugabo, ndi umukristo, ndi umupapa. Dushimiye Imana itwemereye kuganira uyu mwanya ijambo ryayo ku ijwi ry'umukanguzi. Dushimiye abantu mukunda kubana natwe, abakoze subscribe kugira ngo tujye tubana, abantu mukunda kuganiriza ijambo ry'Imana abandi mubahaye ibiganiro twakoze. Mwese Imana y'amahoro ibaha umugisha. Reka dufatikanye dusenge hama tuganire. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze bwime muri twe, buganze butwiyoborere. Ubwami bwawe buyobora imibiri, imitima, ubwenge ndetse n'ubugingo bwacu, kugira ngo kunyeganyega k'umunwa wacu ariko kuvuga kwacu bibi biguhesha icyubahiro, imirimo y'amaboko yacu ibi yo kukunezeza, kandi n'ibyerekezo by'ibirenge byacu bibyo mu mugambi wawe, mu izina ryawe Yesu. Uyu mwanya turi hano tugiye kuganira na bene data ijambo ryawe nk'uko duhamagariye kuriganira nabo. Duha ubwenge busobanuwe n'ubwawe, kugira ngo tutavuga iby'isi mu ijambo ryawe, ahubwo tuvuge iby'ubugingo mu bugingo buhoraho, kugira ngo abumvisha ijambo ryawe babone imiburo mizima. Ijambo ryawe ribakize, abababaye ribanezeze, wari urukeri mu ruhure buri muntu wese wumvishira ijambo ntabura icyo arikuramo, kugira ngo tukungukire kugera ku munsi wo kuvuga ku ijwi ry'impanda uzasanga ubugingo bw'abera bushikamye. Turagushimiye rero, udushoboza ibiruta ibyo udukoresha. Mwene data Musa uri kuri kamera, umushoboze, ari ubitunganya, umushoboze, kandi n'aba bene data babyumva bose bibagirira umumaro. Nanjye ugiye kuganira na bene data bibi byo kuguhesha icyubahiro ku bwawe Yesu, urakoze. Amen. Imana ibahe umugisha. Reka mbigombe tuganire muri ubu buryo. Ndagira ngo tuganire ku muco n'agakiza, hanyuma tuganire no ku bitabo bimwe na bimwe muri Bibiliya, kugira ngo tubihe umurongo ngenderwaho. Ijambo ry'Imana ubwaryo ni umwuzuro. Ijambo ry'Imana iyo ari iry'Imana koko, ni ubuzima bw'Imana, ni imigambi y'Imana ku muntu. Iyo tuvuga ngo ijambo ry'Imana,
riba ijambo ry'Imana ryari gute kuri ndi? Bwa mbere ijambo ry'Imana riba ijambo ry'Imana kuko rivuzwe n'Imana biturutse mu kanwa k'Imana. Ntabwo umuntu ashobora kuvuga ngo ni ijambo ry'Imana atari Imana iryivugiye. Noneho ikintu gitangaje mu ijambo ry'Imana, icyo Imana ivuze kiba kingana n'ikigambiriye, kandi ikigambiriye kiba kingana n'ikizakora. Mu bisanzwe Yobu yaranditse 42 aravuga ngo nzi yuko ushobora byose Mana, kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Umuririmbyi nawe araririmba aravuga ngo nta wayikoma mu nkokora. Iyo Imana yavuze irasohoza. Isi yahawe amasezerano 3, hasigaye rimwe. Isezerano rya mbere ryari ryo gucungura umuntu, ari ryo shusho y'imbabazi z'Imana mu buryo bw'umubiri wa Kristo. Noneho bwa kabiri haza isezerano ry'umwuka, kuko Kristo ahari amaze gucungura yaravuze ngo igihe kirageze ngo ngende, ab'isi ntibazaba bambona ariko mwebweho tuzabana iteka, tuzaba turi kumwe, nzabiyereka. Hanyuma aravuga ngo ariko muzahabwa umufasha, ngo kuko ningumana namwe ntimuzahabwa umufasha, ariko ningenda umufasha azaza abane namwe. Uwo ni umwuka wera yari ari kuvuga, kuko mu gice cya mbere je pense cy'igitabo cyo kuva cy'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, nimusoma umurongo waho wa 8, Bibiliya yaravuze ngo muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Igice cya mbere cy'ibyakozwe n'intumwa, yego reka masome, ntabwo nshaka kubwiriza, ndumva nshaka ko tuganira uburyo bw'umuco n'agakiza, noneho umwifato wo muri Bibiliya. Ese iri jambo ni iryande, ribwirwa nde, ninde urivuze, kuki uribwiwe? Nshaka ko tuganira gutyo tukava mu rujijo. Igice cya mbere ibyakozwe n'intumwa umurongo wa 8 haravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Aba ni abigishwa bari kubibwirwa, ni abagabo bamaramaje basiga ibyabo n'ababo, babisigishijwe no gukurikira Kristo. Bemera umusaraba, bemeye gusonza, bemeye kubabara, bemeye gutukwa, bemera no kureka ibyarindamu zabo. Ariko ibyo byose baretse ntibyabahinduye abanyembaraga. Ntabwo kuva iwabo byamugize umunyembaraga, gusiga ibyo yari afite ntibyamugize umunyembaraga, yewe no kwirukanka inyuma ya Kristo akihanganira inzara ntibyamugize umunyembaraga. Ahubwo igitumye aba umunyembaraga nuko yakiriye umwuka wera. Bibiliya iravuze ngo muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Nimusoma haje umwuka wera mu buryo bw'imbaraga, ikiriri cy'umwuka. Haza umwuka wera mu buryo bw'ururimi rumenyekana no mu buryo bw'ururimi rutamenyekana no mu buryo bw'ibirimi by'umuriro. Ngo ibirimi by'umuriro byigabanyamo igice, buri muntu ururimi rw'umuriro rujya kuri we. Uko rumugiyeho yakira imbaraga, yakira ikiriri, yakira ururimi rw'umwuka, yakira ubwenge bw'umwuka, yakira kumenya. Ko niho Petero yahishuriwe iby'imbaraga zo mu gushira amanga, abwira abantu. Murabizi abize amateka cyangwa teoloji n'abasomye Bibiliya, muribuka ko aribwo hakijijwe abantu 3,000. Ntabwo ari byo ngiye kubwiriza, ariko umwuka nyirizina yari yavuzwe na Kristo ababwira ngo muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Noneho nanjye nk'intumwa ya Kristo mu cyimbo cya Kristo ndagira ngo mbabwire iki: ntabwo ushobora kumva ijwi ry'Imana udasoma Bibiliya. Ntushobora no kumenya icyo Imana ivuze ucyumva mu kanwa k'umuhanuzi gusa, utacyumvira mu byanditswe byera. Kubera iki tuvuze ibyanditswe byera kandi Bibiliya abantu benshi muyifata nk'ijambo ry'Imana? Munyumve, ntabwo mpakanye ko Bibiliya atari ijambo ry'Imana. Harimo ijambo ry'Imana, hakabamo ijambo rya Mose, harimo ijambo rya Daniyeli, hakabamo irya Yona, harimo ijambo ry'abami, hakabamo irya Bawuziya.
ko amagambo buri muntu wese yagiye avuga akandikwa, ntabwo yose twashira isoni ngo tuyahurize hamwe tuyite ijambo ry'Imana. Icyakora yaba ibyanditswe byera, kabone n'iyo byaba byaravuzwe n'utejejwe, byaba ibyanditswe byera kubera iki? Kuko bifite intego yo kwigisha no kuduhugura. Icyo nicyo gisobanuro cyatuma biba ibyanditswe byera. Bibiliya ibanza ari igitabo cy'itangiriro, ntabwo ari uko ari cyo kibanza muri Bibiliya. Bacyita Genesis cyangwa Genesis. Iyo tuvuga Genesis ni ukuvuga inkomoko cyangwa imvo n'imvano. Genesis mu Kigiriki cyangwa mu Giheburayo ni ukuvuga ngo ni inkomoko y'ibiriho. Impamvu icyo gitabo cyitwa Itangiriro ntabwo ari cyo cyabanje muri Bibiliya. Iki gitabo cy'Itangiriro cyanditswe na Mose. Mu bitabo 5 bya Mose habanza icyo cy'Itangiriro, ariko kandi hari n'ikindi gitabo Mose yanditse. Igitabo cya Yobu yacyanditse muri 48, ariko Sebukwe Yetiro acyandika yumvisha amateka y'umugabo witwa Yobu. Ariko kandi si n'icyo gusa Mose yanditse, na Zaburi ya 90 na 91 nayo ni iya Mose. Bafata ibitabo 5 bagendeye ku mategeko, ikiswe Tora, Taurati cyangwa Pentateke, cyangwa ibitabo 5 bifatanyijwe bakabishyiraho kuko ari byo byarimwe amategeko. Ariko na Zaburi ntibayifata bamwe bayifata mu cyiciro cy'indirimbo, ibisigo, bakayigabanya mu mugabane runaka. Siho nje gutinda, ntago nje kubabwira histoire comme théologique, ndagira ngo tuganire. Hari amagambo abakristo bajya basoma muri Bibiliya, amwe bakayita y'Imana kandi atari Imana yayavuze. Mu by'ukuri hari ijambo Elifazi yabwiye Yobu, yaramubwiye ngo n'abamarayika b'Imana, Imana ibabonamwe amafuti. Abantu benshi bazi ngo ni ijambo ry'Imana. Nicyo cyatumye dufata uyu mwanya kugira ngo tutagira ibyo twitirira Imana atari ibyayo, tukagira n'ibyo twitirira abantu atari iby'abantu. Nimusoma Bibiliya mu gitabo cya Daniyeli, Yesu abaha umugisha, cano n'ijwi ry'umukanguzi. Niyo mpamvu tudakwiriye gusinzira ibitotsi by'urupfu bituma tutamenya ibyanditswe byera. Daniyeli igice cyaho cya 11, reka dusome kuva ku murongo wa 28. Haravuze ngo nyuma azasubirana mu gihugu cye ubutunzi bwinshi, kandi umutima we uzaba wanganye n'isezerano ryera. Azahakorera nk'uko yishakiye, maze asubire mu gihugu cye. Nuko mu minsi yategetswe azasubira gutera ikusi, ariko muri iyo ntambara yo hanyuma ntibizamera nk'ubwa mbere. 30. Kuko inkuge z'Ikitimu zizamutera zikamurwanya, zizatuma agira ubwoba asubireyo arakariye isezerano ryera, kandi azakora uko ashatse. Ni koko azasubirayo yitaye ku baretse isezerano ryera. Uyu murongo wa 31 niwo nashakaga. Kubera iki? Abantu muzi ko ari ijambo ry'Imana, muzi ko ari Imana ivugwa cyangwa yavuze. Niyo mpamvu mpereye kuwo ari we umwami w'Ikitimu. Sindi bubisobanure ko muri eschatology, ndagira ngo tubanze tuganire ibi ni iby'Imana cyangwa ni iby'abantu. 31 havuze hati, haravuze ngo azahagurutsa ingabo ze zonona ubuturo n'igihome, bakureho igitambo gihoraho, bashyireho ikizira cy'umurimbuzi. Kwa Cinara Yesu Imana izaba ibarinde inshuti z'umusaraba. 32 ni ijambo rikunda gusomerwa mu materaniro y'abera, rikumvwa na benshi mu buryo buri murare, ariko butari uburyo bweruye cyangwa bweruye bw'ijambo ry'Imana. Abaca mu isezerano, uyu murongo wa 32 tuwutekerezeho. Abaca mu isezerano azabayobesha kubashyekenga, ariko abantu bazi Imana yabo bazakomera bakora iby'ubutwari. Impamvu dusomye iri jambo, ntabwo ari Imana izayobya abantu bayo.
oya, ni ijambo, ni umwami w'ikitimu. Kitimu, reka tuvuge ngo ni Babuloni. Ntabwo ndi bubisobanure nk'uko mubishaka mu buryo bwo kuvuga ngo uwo mwami ninde. Reka tuvuge ngo ntuzayobya abera, uzarakarira isezerano ryera, kandi isezerano ryera ni Kristo, ngo asenye igitambo gihoraho. Mbibutse ko nacyo ari Kristo, ashyireho ikizira cy'umurimbuzi. kandi reka mbabwire ngo ko icyo kizira cyageze ahera, reka aho marenge ngo azabayobesha kubashyekenga. azayobya abande? Abaca mu isezerano, abantu bazareka isezerano rihoraho ari ryo Kristo. nababwiye ngo isi yahawe atatu: gucungurwa, guhabwa umwuka, no kugaruka kwa Kristo. abantu muriho mutiteguye kuza k'umwami, kugaruka kwa Kristo, muzayobywa cyangwa se mwayobejwe nuko mwaciye mu isezerano. ariko kandi guca mu isezerano ntibivuze ngo ubayeho udafite amasezerano. urayafite, ariko utegereje amasezerano agufitiye umumaro wo mu bifatika, ariko mu bitagaragara bizaza aribwo bugingo buhoraho ntabwo uhakozwa. usanga aho kurinda isezerano ry'ubwami ryo kubana n'Imana wirinda ibyaha, usanga utabikozwa, ahubwo ukarinda isezerano uvuga ngo reka sinsambane, ngo kugira ngo Imana idahindura amasezerano. deja baranababeshye ngo iyo ukoze icyaha ngo amasezerano asubira inyuma. iryo ni iterabwoba, kandi ikinyoma cyo mu ivugabutumwa si cyo cyeza iryo vugabutumwa. oya, ntabwo Imana ikomeresha isezerano ryayo mu kubabeshya kwacu twebwe baniseti. isezerano ry'Imana rikomeresha gukomera kwayo, kuko iyo yabivuze niyo kwizerwa kandi izanabisohoza. reka mbabwire, umuntu wese wihannye akagarukira Imana, first of all, wambikwa ikamba ry'imbabazi. anyambika imbabazi zayo nk'ikamba, akamazi. icyo gitekereze, wambikwa imbabazi z'Imana nk'ikamba. icyo ni igihembo cya mbere. bakundwa, hari abantu bagwa bakanga kubyuka ngo n'ubundi amasezerano yabaye yarafeyirinze. no, not true. ntabwo yafeyirinze. iryo sezerano niyo ryabura, hari irindi risumba andi masezerano. hari irindi sezerano riruta ayandi, isezerano ry'ubugingo buhoraho, isezerano ryo kubana na Kristo mu bwami bwera bwo mu ijuru. none abo rero batitaye ku isezerano, uwo mwami Sekibi azabayobesha kubashyekenga. ntabwo ari Imana. hari abantu benshi bavuga ngo n'intungane bwira icumuye karindwi, fata karindwi ku munsi wa none, ugakube na karindwi k'icyumweru. ibyo byaha umbwira uzabikwizahe? bikube n'imyaka umaze ucumura buri munsi. ntabwo iryo ari ijambo ry'Imana. ni murara abantu bishyiriyeho. abantu baravuga ngo ihagarara ku bitugu by'abapfapfa ikivugira. uyu munsi ntabwo Imana itura mu bapfapfa, barakubeshye. Bibiliya yaravuze ngo umupfapfa niyo wamuhuza umuhini nk'ingano ntiyanoga. kandi Bibiliya irongerera avuga ngo ibitugu by'abapfapfa bihatwa inkoni. sinzi ko aho mu cyanya cy'inkoni, mu cyanya cy'ibiboko, Imana ihahagarara ngo ivuge. yabwiye Eliya, iramubwira ngo mfite 7,000 bitarapfukamira Bayali. kandi ikintu gitangaje, niba bari 7,000 bitarapfukamira Bayali, Kristo ataracungura, ntabarabyarwa n'ubutumwa bwiza, ese ko twizeye Kristo muri ibyo 7,000 abanyamahanga ntitwari turimo? byabiri 7 byo mu miryango 12. none uyu munsi hamaze kuba 1,000 bingahe? ku buryo mwumva Imana yarabuze abakozi igahagarara ku bitugu by'abapfapfa, ku buryo n'umuntu yikorera yaba umupfapfa akavuga ngo uhagarare ku bitugu byanjye wikorere. Imana ntijya umuntu itabyara, kandi ntijya umuntu idakoreramo. ntabwo Imana ihagarara kuri twe, ahubwo itura muri twe, kuko niko ijambo ry'Imana rivuga. yaravuze ngo nzatura muri bo, ngendere muri bo, bazitwa abahungu banjye, nanjye mba Imana yabo, nzabase, kuko bazaba ari abakobwa n'abahungu banjye. none bakundwa, muyobeshejwe n'amagambo yo gushyeshyengwa, murarorongotanye rwose. kandi reka dusomere ijambo mu gice cya 3 umuhanuzi Yeremiya yanditse. bakundwa, ntabwo dushaka ngo ibi ntimubimenye. niyo mpamvu tugomba gukora ibi byose kugira ngo mumenye ijambo ry'umwami.
Yeremiya igice cyaho cya gatatu umurongo waho wa reka duhere ku wa 12 havuze hate, haravuze ngo genda wamamaza aya magambo aherekera ikasikasi uvuga uti, hari kasikasi, kaskazini n'ikusi, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo n'amajyaruguru, nuko biba biri muri izo ndimi. Genda wamamaza aya magambo aherekeye ikasikasi uvuge uti, garuka wamusubira nyuma we Isirayeli, niko Uwiteka avuga, sinzakurebana igitsure kuko ndi umunyembabazi, niko Uwiteka avuga, sinzakomeza kurakara iteka. Yewe Yeremiya we, genda uvuga ayo magambo, uvuge ngo garuka wamusubira nyuma we. Abantu muzi neza ngo Imana yarabaciye, no, ntabwo urukundo rw'abantu urarushaka ukarubura ukagira ngo n'urw'Imana niruhari. Imana iragukunda, Imana irakuzirikana, ntiyitaye ku maboko yakurekuye, aho bakurekuriye niho Imana yakuboneye, niho yagufatiye. Batarakubona yari ikuzi, utarabyarwa wari uzwi nayo, none iravuze ngo garuka wamusubira nyuma we. Aho uri ntiyari urusengero usengeramo, ariko Imana iravuze ngo yigarukire. Gihugu urimo nta bubyutse nta mwuka wera, ariko yigarukire. Kuyigarukira ni iki? Ni ukwatura gusa uvuga ngo nsubizaho nivanye, subiza mu kwera kwawe Mana, ngaruraho nzatsindira ibyaha nkanesha isi na Satani, ngaruraho umubiri wanjye uyoborwa nawe. Bakundwa nshuti z'umusaraba, pesando edrasi nimonia pehosa nima, Imana ishimwe, Imana ikugarure, Imana ikugarure. Ijambo rirambwira ngo ubwo izagarura batataniye mu misozi, Imana nawe ikugarure, yongere ikugarure, yongere ikugarure nshuti y'umusaraba. Ntabwo nzakurebana igitsure. Imbabazi z'Imana ziriho kugira ngo abezwe nazo, kandi ijisho ry'Uwiteka ntirizakureba nabi mu kugaruka kwawe. Imana izakurebana imbabazi. Imana ishimwe. Hari abantu bababwiye ngo ibyaha mwakoze byabaciye ku Mana, hoya, aho guhunga Imana yihungireho, garuka, ngwino. Nibyo buri joro uri masturbiwa, ariko uyu mwanya ngwino, garuka. Ayo mashusho ukurura y'ubusambanyi n'uburari byose atura mu mwanya ihishurirwa n'iyerekwa ryari kujyamo, bigatuma utabona ngo wumve n'ijwi ry'Imana. Igarukira Imana uyibwire ngo nsibamwe ibi bitekerezo, yiha ubwenge bwawe, umutima uwubwire ngo nguhaye Imana, umubiri uwubwire ngo nguhaye Imana. Bakundwa nshuti z'umusaraba, garukira Imana. Ubusambanyi bwarakubase, garuka, ngwino, ongera ugarukira Imana. Ntabwo Imana izakureba nabi, Imana izakureba ijisho ryiza. Ukuboko kwayo kurakurindiriye ngo kugufata, umugongo w'Imana ni wowe ushaka ngo iguheke. Metso y'Imana imaze gutunganwa ngo ujye mu mugongo wayo, ikwambutsa amakuba n'ibigeragezo ubona. Oya, wakomerekejwe na benshi mwabanaga mu bihe by'amasezerano, niko ijambo ritubwiye ngo uyobye mwami wa Kitimu, umubisha warakariye isezerano, wasenye urusengero, wakweho igitambo gihora agashyiraho igitambo ikizira cy'umurimbuzi, ngo azakuyobesha kugushyeshyenga. Niyo mpamvu wumva abahanuzi bakubwira iby'amahoro ntibakubwire kwihana. Umwuka wa Satani uyobye wagiye mu bahanuzi bitwa b'Imana, abo bahanuzi barangije bakubeshya ngo Imana iravuze kandi itavuze, bakubwira ibyo kukurema umutima bitazasohora. Ubitegereje ubura ibyo Imana yakubwiye, ntabwo ariyo. Warabibuze urayirakarira, uyirakariye uyivaho, uyivuye wiyita ko nta mbabazi, ariko si uko nta mbabazi ifite, irazifite nyinshi. Wakagombye kubanza kuyigarukira kugira ngo uhabwe isezerano ryera ry'Imana. Imana iguha umugisha. Umurongo waho wa 13 soza icyo gice cya gatatu Yeremiya, haravuze ngo icyo nshaka kimwe nuko wemera ibyaha byawe, ibyo wacumuye ku Uwiteka Imana yawe, wayobereje inzira zawe ku mana z'abanyamahanga, munsi y'igiti cyose gitoshye, kandi ntiwumviye ijwi ryanjye, ni ku Uwiteka avuga. Hari abantu mugira ngo gusenga ibigirwamana ni ukubyikubita imbere, ariko kwemera n'amagambo y'ibinyoma aturuka mu kanwa ka Satani ni ukumuramya. Abantu muraguje impano z'umwuka ngo mwumve icyo Imana ibabwira. Nibyo pe, gukumbura ijwi ry'Imana
bikwiriye umuntu wese ukunda Imana. Ariko se nshuti z'umusaraba, Imana ni radiyo dufungura buri kanya ikavuga, ntibikabe. Erega reka mbabwire, Aniseti ndi umuhanuzi pe, ndahanura, nderekwa, ndarondora, impano hafi ya zose z'umwuka wera Imana yarazimpaye. Ariko mureke mbabwire iki, ntabwo nahanura ngo nzavuga ibiruta iby'ibyanditswe byera bivuga. Ntabwo nahanura ngo nzavuga ibiruta ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya. Nuzibwira ko abirenza azaba yaraguye yararenze ijambo ry'Imana, yaraguye inyuma yaryo. Nshuti z'umusaraba, garuka ngo icyo Imana ishaka ni kimwe, nuko wemera ibyaha byawe. Icyo gusa ukabwira Imana ngo ndabyemeye, bimbabarire. Bakundwa nshuti z'umusaraba, tuganire. Muri Bibiliya harimo amagambo yavuzwe n'ingabo y'ikuzimu. Ubwo Yesu yageraga ku wari utewe na Satani n'abadayimoni, babonye Yesu baravuga ngo duhuriye he mwana w'Imana? Nubwo abadayimoni bahamije ko Kristo ari umwana w'Imana, ariko amagambo dayimoni avuze ntabwo ari ijambo ry'Imana. Byaranditswe bishyirwa muri Bibiliya, bibi byanditswe byera, kuko intego yabyo ari yo kutwigisha. Ariko ntibivuze ngo dufate ayo magambo yo mu kanwa ka dayimoni tuyita amagambo y'Imana. Niyo mpamvu hari ibyo dutwara nk'agakiza kandi ari umuco, tukabifungisha bamwe. Narababwiye, amadini ni ibitangaza. N'abantu bakubuza kwegera imeza y'umwami ngo urahumanye, ariko ntibakubuze gutura, ituro ryawe ryo rikaba ryera, ariko wowe utejejwe. Kubera iki? Jambo ryaravuze ngo nujya gutanga ituro ukibuka ko hari uwo mufitanye ikibazo, rirambike hasi usubireyo wikiranure nawe ugaruka uriture, kuko ituro ry'umuntu ryemerwa iyo yejejwe. Ariko twebwe turagufata nk'ikizira, ariko ituro ryawe turizirure. Nitujya kubaka insengero tuguhamagara udufashe kubaka, nitugira sorute tuguhamagare nk'umuterankunga, ariko nitujya kurya igaburo ryera twegereye imeza y'umwami ntabwo uzaza, ntituzakwemera, tuzavuga ngo uri ikizira. Iyo ni metodoloji, ni iy'abanyedini, ituruka mu myumvire n'imyemerere, ituma umuco tuwita agakiza tukakita umuco, bigatuma tudakizwa. Bwa mbere hari abantu mujya mutubaza ngo imyambarire, ngo amapantaro. Ipantaro, aho Bibiliya ivuga gutegeka kwa kabiri ivuga ngo umugore ntakambarane n'umugabo, reka mbivuge uko Bibiliya yari ibivuze. Ni igihe cyo bita kwirabura k'umugore, igihe aba ari mu mihango. Ntago byabaga byemewe ko yambara umwenda w'umugabo, kuko icyo gihe Bibiliya yatitaga igihe cyo guhumana. Iyo yambara uwo mwambaro w'umugabo, umugabo akazawambara mu minsi yera yo kujya gutambira Imana, nawe yari kuba ahumanye, kuko byari ibizira mu mategeko y'igitambo. Ntabwo haba habujijwe kwambara ipantaro. Oya, ntabwo ari ipantaro yavugwaga. Deja bazi amateka, si n'umugabo wambaye ipantaro bwa mbere, yambawe n'umugore. Si ibyo ngira ngo mbabwire, ikintu cyose cyezwa biturutse ku ntego wagikoranye. Umugambi wari ufite ukora icyo kintu wakoze, nicyo gituma kiba icyera cyangwa kikaba icyanduye. Kuko hari abantu uyu munsi mufata umuco mukawugira agakiza, mukibagirwa ko umuco w'Abanyarwanda atari wo w'Abisiraheli. Ariko ikimbabaza kikantera ubwoba nuko Bibiliya tuyisoma mu muco w'Abisiraheli, tukabizana no mu muco w'Abanyarwanda, tugafata umuco w'Abagiriki, w'Abakorinto. Korente ni mu Bagiriki. Abakunda gukurikira ijwi ry'umukanguzi twababwiye Korente. Korente ni ijambo ry'Ikigiriki risobanura korenteyanize. Ni umuntu wangiritse abitewe n'ubumaraya no gusambana. Ntawe ari kuba umukorinto ataryamanye n'abagore b'ikigirwamana cy'Abakorinto bitaga Rutemi,
abagore 1000 yagombaga gusambana kugira ngo yitwe umukorinto, ko biravuze ngo nuwangiritsa bitewe no gusambana. Noneho akajya no ku ruhimbi rw'abakorinto akahasambanira, bagatanga imibiri yabo bazi ngo ni ibitambo bizima. Nicyo cyatumye Pawulo ahagera aravuga uti no, inyogosho z'abakorinto zabaga zisobanuye amarari n'ubusambanyi bwabo. Ahageze arababwira ngo nicyo gituma umugore adakwiriye guhanura cyangwa ngo asenga adatwikiriye umutwe, ngo kuko icyo kizaba ari ikimenyetso cyo gutwarwa kw'abamarayika. Ntabwo ari abanyarwanda babibwiye, kuko umuco w'inyogosho zanyu ntabwo ari icyo wasobanuraga amasunzu ntiyari asobanuye ubusambanyi. Ariko noneho kuko twagendeye muri iyo kontekste, twafashe igitambaro nk'agakiza, utagiteze tumwita umupagani, uwadefirije turamuca, ituro rye turaryeza, uwateze agatambaro tumwita umukirisitu, wamanuye ijipo ikagera hasi tumwita umukirisitu. Kandi kuyimanura ikaba ndende ntibisobanuye kutayizamura ngo usambane cyangwa kutayikuramo. Mufata umuco muwugira agakiza. Izo doctrine na disipurine z'idini byitwa agakiza, bituma mwibagirwa kweza umuntu w'imbere kugira ngo yefluwanse uw'inyuma. Bakundwa, nababwiye ngo turi ku ijwi ry'umukanguzi, ndagira ngo mukanguke. Icyitwa agakiza kiba agakiza. Agakiza gaha umuntu disipurine y'imyitwarire, bigatuma wera mu muco nyarwanda, ukera mu muco w'abarundi, ukera umuco w'abagande, ukera. Kuko umuntu ufite agakiza akora ibibereye amaso y'abantu bose. Oh, haleluya! Umuntu ufite agakiza, Imana iguha uko witwara. Nasomye ijambo Imana yabwiye, Yesu yabwiye abigishwa, yarabwiye ngo ntimuzagire ubwoba niba batumaho mwibaza ngo muzaburana gute, ngo kuko nimugerayo muzahabwa ibyo muzavuga. Bakundwa, umuntu ufite agakiza, ugera muri Amerika Imana ikaguha uko witwara, uba Australia ikaguha uko witwara, aho ugeze hose Imana iguha uko witwara kubera agakiza. Imana ishimwe. Ndagira ngo dufatikanye dusenge. Hari ibyo muzi nk'ijambo ry'Imana atari ryo. Uyu mwanya karagaciyeho, ariko reka mbabwire iki, ijambo ry'Imana ntirihinduka. Abantu mwese mwaratinye ngo abantu barabavumye, ngo barabasengeye, ngo babasengeye babazirika. Ninde yacu yumva amagambo aturutse mu kanwa k'ababi ngo isohoze ibibi? Umuvumo ufata nde? Niba ufite impamvu yo gukiranirwa, niyo batakuvuma uvumwe n'imirimo wakoze. Ariko niba ukiranuka, niyo wavumwa na profete ku rwego rw'isi n'ikuzimu no mu kirere no mu ijuru, nta muntu uzavuga amagambo mabi ku mukiranutsi ngo asohore, kuko imibereho y'umukiranutsi iri mu biganza by'Imana, ntiri mu maboko ya marayika, ntiri mu maboko y'ibizima, ntiri mu maboko y'abera batashye, ntiri mu maboko y'umuhanuzi uwo ari we wese uri mu isi. Sa apotre, sa arikibishopu, si kidikoni, ntabwo ari umudiyakoni, si umwigisha, ntabwo ari ibi mugenda mufata by'amateyito, si titre runaka. No, ubuzima bw'umukiranutsi Bibiliya iravuga ngo bene uwo abeshwaho no kwizera. Kwizera kwe kuri aho amaso y'abahanuzi atabona, kuko abafite ubuturo mu Mana, acumbitse muri Kristo, atuye muri we, izina rye niho riba. Bakuvuga, bakureba, bakuvuma, ariko ntibisohora. Bazazirika ibyatsi by'ikanyarira, bizuma, bibore, bicike. Si wowe baziritse, nshuti y'umusaraba, mwene data, muvandimwe. Gukiranirwa nibyo biba impamvu yo kudasohora kw'isezerano. Ariko kudasohora kw'isezerano ntibituruka ku bagusengeye bakuvuga nabi, ntibituruka ku bakuzinze, ntibituruka kuri bamwe w'imyituro bakakuvuma. No, mwitinye iby'ab'isi, mufite Imana. Kandi umwuka w'ubwoba ni uw'abatizera. Umwuka twahawe ntabwo ari uw'ubwoba. Imana ibaha umugisha. Ntabwo Imana ikorera mu bapfapfa. Irabanza ikakweza, ikagukoreramo wejejwe, ikakurekesha ubupfapfa bwawe, kuko umupfapfa akora iby'isoni nke,
kandi imana ntijya ikorana n'abashizi b'isoni n'abantu bakora iby'isoni nke. Muzaperereze, Yuda yaranditse, niyo twahasoma afite urwandiko rumwe, ntimukarambirwe ibyanditswe byera, ntimukarambirwe ijambo ry'Imana. Yuda yaranditse afite urwandiko rumwe, ni igice kimwe gifite imirongo 25. Reka tuyisome. Kuva ku murongo waho wa mbere yaravuze ngo Yuda imbata ya Yesu Kristo kandi mwene se wa Yakobo, ndabandikiye mwebwe abahamagawe bakundwa, kuko muri mu Mana Data wa twese, mukarindirwa Yesu Kristo. Imana ishimwe. Uyu Yuda, hari Yuda mwene nyina wa Yakobo. Mu bigishwa ba Yesu harimo ba Yakobo babiri, Yakobo mwene nyina wa Yesu ari nawe uvukana na Yuda, hakaba na Yakobo mwene Zebedayo uvukana na Yohana, kandi hakaba na Yakobo wo kwa Isaka. Ntabwo abo ba Yakobo Yakobo wo kwa Isaka avugwa mu isezerano rya kera, ari we wahinduriwe izina akitwa Isiraheli. Hanyuma Yakobo wayoboye itorero, ari we Herode yishe agashaka kwiyongeza Petero, ni Yakobo mwene nyina wa Yohana, ariko hakaba na Yakobo mwene nyina wa Yesu. Imana ibaha umugisha. Haravuze ngo imbabazi n'amahoro n'urukundo bigwire muri mwe. Ndimwe navuga ngo amen. Umurongo wa 3, bakundwa, ubwo nagiraga umwete wo kubandikira iby'agakiza dusangiye, niyumvisemo ko mpaswe no kubahugura kugira ngo mushishikarire kurwanira ibyo kwizera bera bahawe rimwe bakazageza iteka ryose. Kuko hariho bamwe baseseye muri mwe rwihishwa, bagenewe kera gucirwaho iteka, ni abantu batubaha Imana, bahindura ubuntu bw'Imana yacu isoni nke, bakihakana Yesu Kristo ari we wenyine databuja n'umwami wacu. Uyu murongo wa 4 ujya untera ubwoba, ndawusubiramo. Kuko hariho bamwe muri mwe baseseye muri mwe rwihishwa. Hariho bamwe baseseye muri mwe rwihishwa, ngo bagenewe kera gucirwaho iteka, ni abantu batubaha Imana. Abo ni bya byigenge, bya bikenya, bya bishizi by'isoni, babapfapfa. Uko kutubaha Imana bibatera gukora iby'isoni nke, bagahinyura ubuntu bwa Kristo kandi bakabihinyurira muri twe. None nshuti z'umusaraba, ndagira ngo nkubwire iki: nta mupfapfa ukoreshwa n'Imana. Reka mbabwire, rega Imana ntabwo igikoresha injiji, ntabwo ikoresha abaswa. Iguhamagara udafite icyo uzi, ikakwigisha ukamenya, ikagukoresha ibyo wamenye, ibyo yakumenyesheje. Niyo mpamvu nta njiji ikoreshwa n'Imana, nta muswa ukoreshwa nayo. Yarabivuze, iravuga ngo ku kigoryi niyerekana nk'igoramye. Abize biology murabizi, ijisho rifite aka kantu kitwa pipiye, ariko gatwara amashusho mu bwonko. Ko nubwo ijisho rireba, ariko habona ubwonko, habona ubwenge. Ubu bwenge bwacu kubona kwabyo, niyo mpamvu ureba umuntu ukavuga ngo uriya ndamuzi. Ntabwo ari ijisho, nuko ahubwo iyo shusho ye iri saved muri mind yawe. Bivuze ko ubwenge bwawe ari bwo bumurebye, kuko nibwo bwamumenye. Aka kitwa pipiye rero gatwara amashusho mu bwenge, narabibabwiye, iyo umwana ari igisekera mwanzi, kaba kitambitse kamubona muri pozisiyo imbone y'ijisho irimo. Ko iyo umwana arimo arakura, murabizi umwana mu nda avuka acuramye, kandi iyo tumuterura ahagaze. Imbone y'ijisho rero ikora urugendo rwo kuzahindukira ikajya muri pozisiyo umwana afatwamo. Icyo gihe rero imbone y'ijisho igenda, umwana abona ibintu bitambamye bimeze ukuntu, agasekera ibyo abonye byose, nibyo twita igisekeramwanzi. No mu buryo bwo kwizera, umwana iyo atarahagarara ku rugero rw'igihagararo gikuriye cy'agakiza, agoramye mu bye, Imana iramwiyereka, wowe ukagira ngo ni Imana yagoramye kugira ngo uyibone. No,
ni pozisiyo y'imbone y'ijisho ryawe, ntibituma Imana itaguhagarara imbere. Iraza ikahahagarara ukayibona bingana n'uko ureba, ariko ntibiba bingana n'uko iri. Imana iragororotse, Imana irakiranuka, ntigigira intege nkeya. Nubwo abanyantege nke bayibona nk'intege nkeya, uyibonera muri dimansiyo urimo, ariko yo irihagije, ni inyembaraga, ishobora byose. Rero abaseseye muri twe bakora iby'isoni nkeya, ntabwo ari uko Imana itabazi, si uko itababona, ahubwo hari igeno riri aho mukorera iby'intege nke, ntabwo mwari murikwiriye. Ariko kandi kuko mwashimye kuhaguma, impamba yanyu ni ugucirwaho iteka. Ariko uretse ibyo ntabwo uzacirwaho iteka. Imbabazi z'Imana ziriho, niko twasomye, izaguhindukirira ititaye ku byo wakoze, kandi ibyaha byawe bizatabwa kure, ibyibagirwe burundu. Imana ibaha umugisha. Reka dusenge nakagaruka. Turagushimiye Imana y'ineza, turagushimiye wowe ukiranuka, turagushimiye kuri Imana ijya yibuza kurakara, utajya urakara iteka ngo udutsembane ibicumuro twagucumuyeho, ahubwo utugirira imbabazi n'ibambe. Ibyaha byacu urabifata ukabita kure, ababitwegereza nibo baba babyishyizeho, ariko imbabazi zawe ziratweza zikatuboneza. Nicyo gitumye dusenge uyu wari waraguye ngo agaruke, uyu wari utarakumenya ngo abyarwe nawe, uyu wakoraga iby'isoni nkeya kugira ngo umubabarire, uyu wari umupfapfa kugira ngo umweze, wongere ukorane natwe dukiranutse. Ibyo bibe ku bwawe none n'iteka ryose, Mwami w'ineza. Amen. Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu. Amen.